Tom Ndahiro bafaransa baravuga ngo komeza ubeshye hari kizasigara guhura ku itariki ya gatandatu abantu bakavuga bati uyu muntu twebwe tumufata nk'intwari ahubwo yabirenganiyemo mubwira iki abashyirwa imbere cyo kinyoma murakoze cyane barore cyane ko n'abana be muri iyi minsi barahagurutse icyo ni ikibazo gisanzwe ahantu hose hakozwe ibyaha by'ubugome ndengakamere nka jenoside icyo kintu cyo kwibuka wenda Habyarimana ko kumugira intwari no kumuzirikana gushaka umunsi bamuzirikana ni kimwe mu bintu bikorwa mu rwego rwo gupfobya jenoside ndetse no kwihakana gupfobya kuvuga ngo ntabwo ari jenoside n'abantu basubiranyemo kubera ko hari umubyeyi wapfuye ikindi ni ukwihakana bavuga ko nyuma y'aho ngaho habaye intambara ibintu birazamba cyangwa umwe ari ukuvuga ngo ariko ababikora ubundi babikorera iki babikora ku yihe mpamvu nicyo abantu bakwiye kumva bakanagisobanukirwa bumwe mu abantu bakoze jenoside ni icyaha ubundi kitanaborohera ubwabo kuko igihe cyose baba bumva ko kibagendaho noneho bagashakisha icyatuma kibavaho kikajya ahandi ibyo uranabibona bakanabeshya icyo kintu cyo n'uwo mugani waca kuko abafaransa barawuca beshya kenshi bigeraho bizahinduka ikinyoma ni n'ihame ryakoreshejwe n'umuntu wari minisitiri wa propaganda wa Hitler witwaga Joseph Goebbels Joseph Goebbels ni ihame yagenderagaho cyane ndetse n'abantu abo nakwita abacurabwenge ba jenoside abacurabwenge nikoresheje muri rwego rwo kwiza ideologues nabo hari inyandiko ya umushakashatsi Harrison DeForge yasanze Butare bashingira ngo ku ihame ry'umuntu witwa Muciri ngo igihe cyose uzaba urwana n'umuntu uzakoreshe imvugo idasobanutse nyendo ukoreshe gukabya n'ikinyoma gukabya ikintu gihari ikinyoma no kujijisha ibyo rero gukoresha urupfu rwa Habyarimana baba bashaka guhisha icyambere bashaka kumugira umwere kandi nawe yari mu bantu bategura jenoside kuri cumi na kangahe na kuri cumi na gatanu z'ukwa cumi na rimwe ari mu Ruhengeri Habyarimana unavuze ko disikuru ari ibipapuro ahubwo azakora ku ntera hamwe zikamanuka amasezerano yarusha niyo yise ayarwanya umugore we yari yicaye iruhande rwe yambaye imyenda uniforme y'interahamwe wenda abantu ayo mashusho ntabwo bayazi ni ukuvuga ngo interahamwe ari mu bantu bazikoreshaga yari azi ko arizo yicaranye n'interahamwe muri zo abo bantu rero bahakana icyo cyaha bakahora runagishakira no kugikuza no kugishakira impamvu bakavuga ati yarapfuye jenoside banyuma yo guhanuka kw'iyo ndege yarimo we mu yandi magambo ubwo ngiye muri ya syllogisme wenda y'abasofiste bavuga ngo donc we ntarimo Mugesera rewo yavuye mu Rwanda muri 1992 ahungira muri Canada jenoside mu kwezi kwa itangira rurangiza itangira mu kwezi kwa kane 1994 ntabwo byabujije ku cyo cyaha kimugeraho kubera ko jenoside si icyaha gitangirana n'igikorwa jenoside ni icyaha gitangirana n'ibitekerezo kuko ni ibitekerezo bariya bacurabwenge bacura ibyo bitekerezo nibo bicisha abantu
abasigaye babari ibikoresho niyo mpamvu no ni mu nyito sinari narayitekereje ngo ni nyambukiranya Urugano nabyo byarateguwe gutegura kuzakwiza iyo ngengabitekerezo gutegura kuzakana jenoside gutegura kuzayikwiza byose ni ibintu byanditse ni ibintu byasobanuwe ndatanga urugero rumwe hanyuma n'abandi bakomeze hari umucama hari umwavoka umuntu uburanira abandi wari uburaniraga famiye Habyarimana w'umubirigi witwa Luc de Temerman mu gihe bashakishaga abantu bazaburanira Arusha bashinjwaga ibyaha bya jenoside muri kiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakoreraga Arusha yahaye briefing abacamanza babiri abavoka babiri avuga ati muzibuka ikintu kimwe ko yego muzajya mugiye kuburanira abantu ariko ntimuzite kuburanira abo muburanira muzite kuguteza imbere the cause hutu ibyo ni ibintu byanditse ibintu byanditse kayirangwa mwebwe mufite icyo ndi bwite imbago z'amategeko guhura abantu bakavuga bati uyu muntu ubwo yapfuye jenoside ntiyamufata nta ruhare yayigiramo mu mbago z'amategeko ababibwirwa bashobora kuvuga wenda bataza amategeko bavuga bati yego umuntu utariho wa mugani igikorwa rusange gusandara kwa jenoside kukaba adahari we ni umwere muri yo iyo logique niyo urakoze ntabwo iyo logique ariyo iyo logique siyo uhereye ko jenoside ntabwo itegurwa umunsi umwe ntabwo gupfa kwa Habyarimana uwo munsi yapfuyeho aribwo jenoside ahise itegurwa yaramaze kubivuga Habyarimana yagize uruhare rutaziguye mu gutegura jenoside haba muri za discours yakoraga haba muri mu gutegura abo yise interahamwe ze muramwibuka avuga ati nzambika interahamwe zanjye tumanuke kurikorwa yarabibonye byandikwa yarabibonye bica mu binyamakuru yarayabonye amategeko 10 y'abahutu asohoka byose yarabirebaga kandi ari umukuru w'igihugu mu by'ukuri wari ukwiriye kuba yabikumira ariko noneho we asa nkaho agiye kubishishikariza abandi iyo urebye mu madiskuru ya Habyarimana usubije amaso inyuma turibuka agira MLND ivugururwa hanyuma muri diskuru ye ijambo rye ry'ingenzi ryari ubumwe bwa rubanda nyamwinshi kandi yavuze ubumwe bwa rubanda nyamwinshi ubwo abo yavugaga barumvikanaga no kuvuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda bashyize hamwe ntabwo yari abwitayeho icyo yari yitayeho cyane ni ubumwe bwabo yita rubanda nyamwinshi ariko abagonganisha nabo yitaga bake kuko muri iyo discours avuga ati mukurikire mumenye ibiba byose mumenye cyane cyane abo yitaga ibyitso ibyo rero byerekana ko yari ari muri uwo mugambi si no kubamo yarawuyobuye ku buryo rero abicara bakajya kumwibuka baba bibuka uwatumye icyo kibi kiba harimo gupfobya jenoside kandi ni icyaha gihanwa n'amategeko ubwo iyo batangiye gusa nk'aho bakuza cyangwa se beza cyangwa se bavuga ko uwo nguwo watumye ibyo biba nta ruhare yabigizemo ahubwo ko yaharenganiye baba bapfobeje jenoside bakaba babihanirwa ni icyo ngicyo umuntu yavuga ntabwo gutekereza ko we nka Habyarimana kubera ko yari yarapfuye nta ahuriye nabyo kwaba ari ukwibeshya ko jenoside hari ikintu kiyitera cyaba mu munota umwe kandi jenoside itegurwa igihe kirekire babyise uburakari babyise indege babyise rakantu ushaka kongeraho ndashaka maze w'umubirigi mu kanya yego banza ukongereho ni byiza ko avuze yibukije iyo disikuru ya MLND ivugururwa disikuru yakorewe muri inteko ishinga amategeko hano icyo gihe ya RCND kuri 28 z'ukwezi kwa 4 91 harimo ikintu yavuze kiri mu mugambi wa jenoside
avuga ngo ni naho igitekerezo cyo kuzashinga imitwe irimo n'interahamwe ya defense civile cyavugiwe. Yabyise ngo gutsirika burundu intambara mu Rwanda kugira ngo ntagirwa rubanda nyamwe itazongera kuyikanga. Nicyo gutsirika burundu ni igitekerezo cya solution finale, final solution. Icyo niho cyavugiwe. Icyenda na rimwe. Ariko mu mvugo ihishe. Yego, ariko abantu baza amateka bazi ko gutsirika burundu na final solution twumvise igihe cy'intambara ya kabiri y'isi cyaravuzwe. Akandi nongeraho niko Eritrea mishingwa. Urebye ku rutonde rw'abanyamigabane, umugabane munini kuruta indi yose ni Habyarimana Yuvenali.